we numubona uzamubwire ko nge nabyaye ariko we katarabyara cyakoze imana ishimwe umugore yamuzaniye umwana nabyo ni byiza kandi imana izabaye kubyara no guheka imana izamuha umwana ariko imana ishimwe umugore yamuzaniye umwana ni byiza ibivugira inyuma y'urugo byose ntabwo ariko byinjira mu nzu ari jambo yageze kutubwira ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi bishatse kuvuga ko se nawe ari muri ibyo ngibyo biri hanze y'urugo bibiliya yavuze ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'umuntu ukunda kubeshya kandi akabikora we rero ubwo arabeshya kandi akanabikora yitwa Cedric uriya sinavuga ngo araciriritse n'urwego rwo gucirira kuriya ntabwo arugezeho ahubwo amavuta y'Imana reka musabira amavuta y'Imana amusange niko se bundi ujya kurwanya Salongo niki kintu washingiyeho ese hari ikintu kidasanzwe yakoze mu gihugu kwavuga ngo bitewe niki kintu yakoze ngiye guheraho mu rwanya kugira ngo izi imbaraga zitazatunesha namurwanyije kuko urabona ko amasengero yacu bigeze kuyasura iminsi ishize mire kubona niba baravamwe mu mufungi mba ntibasuye abapfumu urukumva mba abo ntibabasuye nabo babwiye ati mufungi urukumva twaraganire ndamwumvira mbona arambwa ati ndapfukama hasi mbona ntapfukamye nshaka kujya mu mazi mwatuze ngo hoya ubwo nabate sasa kubanza kuba twatuza genda hari ikizajya tungira umpamagara ati nkeneye uri gushya kubera imbaga z'amashisho nkohereza noneze ko ari umugaragu w'Imana we akaba kandi nawe uri umugaragu w'Imana akaba avuga ko imbaraga za Salongo muzemera mukorana ngewe se ariko iyo ngurumva ko ni ukunyatakatu kandi njyewe ubonye ko njyewe ntacyo mfa nawe ahabwo niko azinsindagiraho kandi nzi ko ntazemye nawe arabizi noneze ko yacyazi gutsindagiraho abona urabona afite icyo agamije ubwo ko njye Salongo ni umuzimu gisinjya nkorana n'umuzimu Salongo yemera ibyo hasi njye nemera ibyo hejuru ariko Imana irakora cyangwa ntikora vita irashoboye cyangwa ntishoboye birakunda ntibikunda Imana irakora ntikora profeta Bibiliya ivuga ngo nuko Yesu ahishurirwa iby'uwo mugore reka Paul uyu munsi wa none iwabone inzu uyu munsi wa none abari bakuzi babone inzu wubatse kurenza ikadasiteri babone warubatse inzu baze barebe bavuge batari ko yoweri ni kuriya bimeze subira iwanyi dekapari y'ubusinzi dekapari y'ubusambanyi dekapari y'ibigeragezo dekapari y'akarande dekapari yo kudashaka dekapari ya divorce hari dekapari nanjye yagezeho ariko uyu munsi wa none hari ikintu imana igiye gukora mbaraga z'imana zibasha kubohora subira iwanyi dekapori bakurere bakwitegereze bari bazi kuri umusazi bari bazi ko dayimari zakuzengurutse subira mu biwanyi dekapori icyakumize kikuruke wamizwe n'ubukene bukuruke wamizwe n'inzara ikuruke ubupfakazi bukuruke hori ya masaka ya baba kuriya ibyamiza abanyarwanda ibyamiza abanyafurika ibyamiza abanyaburayi ndategetse mu bushobozi mutware mpabwa n'imana kibaru che waramizwe n'ubusinzi birumvikana byashoboka waramizwe n'ubura byashoboka uri umuntu ariko ndavugana nawe akanya icyakumize ndakigusohoraho agira ngo papa bitangaza arimo igitangaza kitwa PS kuri Claude ko dakeneye umugore byihuse kandi ntaje gutinda vuba imbimburo TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi Yes, reka nongere mbasuhuze rumba ikazi mbifuriza amahoro y'Imana ahandi hose muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane nge nitwa Vitali ku majwi n'amashoti kumwe na Christian uyu munsi rero iyi ni impemburo TV ni gihe cyacyo guhemba kandi ugahembura abandi imbere yacu muri mu rahabona abakozi b'Imana turi kumwe na Pastor ndetse na Prophet Pastor turashima Imana yasabwe icyubahiro kandi reka dusuhuze abatwitegereza bose ku isi yose tubabwire ngo Yesu ni umwami amen mazina ni Pastor Claude Imana ifite PS ya hanyuma profete twishimiye kukwakira ku Mpemburo TV ndatekereza n'ubwa mbere atujye kubana ya murakoze n'ubwa mbere ni Pastor Joel profete pabitangaza baramuzi ndo mugabo ndo bose mfite umudamu n'abana bane ndo mukozi w'Imana ndumva ari ibyo ni mu itorero imbaraga z'Imana soare Yes, hanyuma kuba tubahurije mu kiganiro nka pasteur ndetse na profete ibintu byakiriye mutse. Ni byiza cyane urumva baravuze bibiliya bavuga ngo icyuma gityaza ikindi. Icyuma gityaza ikindi.
urumva ni by'agaciro ni byiza cyane ntangire Yes, hanyuma reka mpere kuri profete Joweli. Profete Joweli hari ikibazo cy'amatsiko mfite kandi tekeza ko abantu benshi bibaza. Uri umwe mu bantu batangije inkundura yo kurwanya Salongo. N'ubu ntago ndayireka. N'ubu racyari kwirwanya. Ndi buhoro buhoro ntago nyirwanya nyasa kuza Salongo ndenyirwanya aho gusenga. Eh. Nohereza imbaraga kuko ntangira byari ibintu bikomeye. Ndotangiye deliverance itari imenyereye mu Rwanda. Agushenga umuntu asanga aryamye hasi byatunguye abanyarwanda mu buryo bukomeye cyane ariko ndashimira imana kuko imisengere y'umuntu nta muntu kibangamira nabona abasilamu bapfukama hasi bagasenga bagatirika somisha pore n'ikimenyetso cy'umusaraba burumva kuko buri muntu afite imyemerere yiwe ngerageza kuryama hasi ndira ndinginga n'uburenganzira bwanjye ariko ndashimira imana ko nabwiye imana ngo Salongo agaragaye ubu yaragaragaye asigara ubufi imbaga zamushizeho asigara ubufi ukabibona imbaga gifite Salongo imbaraga zamushizeho zamushizeho ahubwo ubona kujya utumwegere cyane urumva turebe ukuntu tumubwiriza ubutumwa bwiza akaza mu gipasiteri kuko afite nayo byashoboka ibyo none ubufite icyizere cyo kuzabwiriza Salongo akaba pasiteri njye ndi mu kibuga ndimo ndakina kandi nzatsinda ntambaraga satani zitsinda iz'imana igihe utangiye iyi ntambara urwana na Salongo usengera hasi uri mu mabuye ni we musaruro byatanze kugeza amagingo yangaye baramumenye yaramenyekanye mve nifuza kuko bamumenya ko atangiye kunanirwa ariko profete hari amakuru aherutse gutambutswa n'umwe mu bapasiteri kandi ntekeza ko ari inshuti yawe atangaza ko usigara ukorana na Salongo mukorana butwagiye twembi wasigayo yuko ntabwo urumva nimba yavuze ko urumva nyine abantu bagiye ahantu ari babiri hakagira umwe uva yiwaza se byundi yasinkwa na Salongo urumva nimba azikwana ninge si waba urwanya umuntu tinura kubana nawe bose yaba yarampaki kugira ngo nyumwiyungeho yongwe ni umukozi w'Imana ariko nisa mabitu tuganira ariko ntabwo ari umukozi w'Imana ngo ntambaga ntiyakwemerezana neza asaba ngo ntabwo azemera ahabwo niko azinsindagiraho kandi nzi ko ntazemera na barabizi nese ko cyazi gutsindagiraho abona no urabona afite cyagamije ubu kongi gisara ngo numuzimu gisinjye nkorana numuzimu sa ngo yemera ibyo hasi yemera ibyo hejuru mbitangaje hano nari maze iminsi nagiye kumuvugana nawe ndamubwiza mbona ameze nk'ibuye ariko ndakomeje akazi ngewe ntago Salongo mwemera ntago mwemera reka simwemera umva twaraganire ndamwumvira mbona arambwa ati ndapfukama hasi mbona ntapfukamye nshaka kujya mu mazi mwatuze ngo hoya ubwo nabate sasa kubanza kuba twatuza genda hari ikizajya tunungira umpamagara ati nungeneye uri gushya kubera imbaga z'amashisho nkoherezaho nawe ubundi rero kuvuga ngo yongwe ngo uravuga ko nkorana na Salongo ibiki byose yongwe ni ibyo ashaka nta kibazo ariko biriya bintu Salongo yakoze byo gutubura amafi ngo ni ibintu bari bakoze n'abandi bantu ntabwo ari ntabwo ari imbaraga afite zo gutubura amafi ari hasi ntabwo izo imbaraga afite utuzi dukeye abe baramuhaye yatukwiye na Tanzania yica kondisiyo ndamusinga turapfa ni nko wasoroma ibyatsi imiravumbo gaha abantu nta kiri kindakora nta kindi yacitse kandi abantu bajyayo bazabona ibizakurikiraho ngiye nagize basobanure neza ariko nawe ntongeye kuvuga ko yongwe yemera Salongo oya yongwe ni umugaragu w'Imana neza ko ari umugaragu w'Imana we akaba kandi nawe uri umugaragu w'Imana akaba avuga ko imbaraga za Salongo muzemera mukorana ngewe se ariko iyo ngurumva ko ni ukunyagatakatu kandi njyewe ubonye ko njyewe ntacyo mfa nawe ni umuvandimwe uri kumva agikomeje kuvuga ari amagambo ariko maze iminsi ikurikirana numva njyewe ngo nta muntu ajya avuga kandi n'ahari kuraje mu kazi kuraje profete yongwe n'abana bawe n'umuryango wawe nimuhabwe umugisha kandi mwubahwe ntacyo mfa nawe kandi kizanabaho
ahubwo turarwanywa n'imbaraga z'abayobozi ziturwanya na shitani utugendaho kandi sinzigira ngira na bifu na yongo cyane umuntu ari wese mwese mbitari ku mugaragaro yongo ni ufite yanyu kabisa uradi uri declare nifuje no mu minsi ishize kwanamenyanye n'uko birambuye kwanasangiye amen amen Pastor Claude nireye jambo riri kugufasha wambaye neza n'ukuri reka manze mbifuke urakoze cyane imana iguha umugisha kunyifuriza ko nambaye neza n'ubuntu bw'imana n'imbabazi zayo kubwanjye ntibyakunda ariko imana yo niyo ibishoboye kandi n'abandi bose bambaye neza abo tureba nabo tutareba nabo bambaye neza cyane yes hanyuma imana ifite PS hanyuma pastor PS ya PS yo ntambwe urayibona PS rero sinzi PS ushaka kumbwira iyo ari yo ndimo ndavuga PS ya madam oya ntabwo iraza ntabwira aboneka ko mvuze ngo yaje nuko yaba urutoki hari cyarugiyeho ariko buriya hari gihe iyo umubyeyi atarabyara iyo umubyeyi atwite atarabyara ntashobora kuvuga ngo umwana araho ni arahameze neza buriya rero umubyeyi yemera ko afite umwana ari uko yamaze kubyara umwana inda yavutse nshobora kuba ntwite ariko indi itaravuka Yes, bivuze ngo PS ntabwo urayi deklara ngo ijye hanze niko byifashe ariko indi irahari okay Imana ishinga ubwo indi hari PS igiye kuboneka warumbajije nizere ko uyu munsi papa bitangaza ari buze gusigara imyi gitangaza ku buzima bwa Claude cy'urugo oya cy'urugo ushaka cy'urugo ariko ikirugo ikirugo nyine ubwo gitangaza ikirugo ni ngombwa kigomba kuremeka kode urumva nigo rero ari ibintu tuba tugomba kugira ariko uko biri kose warumbaje ngo nirihe jambo rifasha jambo rifasha riri muri ubutumwa bwiza bwa Yohani bice 4 aho umugore yagiye kuvoma amazi ku iriba rya Yakobo akahurira na Yesu Bibiliya iravuga ngo ahageze muri ako kanya ahura na Yesu Yesu aramubwira ati madamu mpa amazi yo kunywa umugore amusubiza ati nta mazi mfite Yesu aramubwira ati mugore nyizera kuko iririba umugore amusubiza ati ubuse ndakwizera nte ndaguha amazi niko nta nikivomesha ufite ubundi se wowe kwiririba twari tufukure na soko kuruza Yakobo abakera bose kuva kera kubwa Yakobo bose bavumaga kuririba none wowe kuri umuyuda gye nka umusamariya ubundi umusamariya kazi ubundi duhuriye he urumva umugore ashyizemo ibintu bingahe bibiri icyambere azanye ivangura ye kuri umuyuda nanye nka umusamariya kazi duhuriye he azanye imivangura azanyemo n'impiri yo kwimana amazi urabyumva neza nduvuga ngo cyambire afite umutima mubi wo kudatanga kabiri ashyizemo n'ivangura rya moko ko ndi umusamariya kazi wowe ukaba umuyuda ubundi duhuriye hehe Yesu aramubwira ati iyo aba wari uzi gusabye amazi yo kunywa wakamuhaye ayo mazi yo kunywa nawe akaguha amazi nawe akazaguha amazi y'ubugingo buhoraho hanyuma aramubwira ati ko nta kivomesho nta kidahisha ufite wayo mazi wayakura hehe aramubwira ngo igihe kizaza bamwe ngo igihe kizaza bamwe bazaba bambariza data kuri uyu musozi hanyuma Yesu abaza umudamu aramubwira ati madamu genda uzana umugabo wawe aramubwira umugore asubiza Yesu aramubwira ngo nta mugabo mfite Yesu aramusubiza ngo n'abagabo batanu wari ufite sabawe abo wararanye batanu wari ufite sabawe umugore yumva ko akozwe ahantu n'ubuhanuzi yatangira kumva icyo bita umuhanuzi numva ijambo bita ngo profete rero ni uguhanura icyo icyabayeho icyatambutse n'ikizaza Yesu abwira umugore aramubwira ngo n'abagabo batanu wari ufite sabawe haleluya ariko Imana irakora cyangwa ntikora vita irashoboye cyangwa ntishoboye birakunda ntibikunda Imana irakora ntikora profete biravuga ngo nuko Yesu ahishurirwa iby'uwo mugore umugore ahita yimenyamo ko ari indaya
umugore ahita yimenya ko yahishe Yesu w'i Nazareti aravuga ati ibyo nari nibwiye ngo ndi umusamariya akazi we ni umuyuda nsanze abayuda bafite icyo barusha abasamariya rero muri aka kanya reka mbwira abantu ngo hari imbaraga z'Imana ziye kwinjira ku buzima bwa buri muntu wese witegereza impembro TV ibitarashobotse cyagihe ubigiye gushoboka kuri umuyuda haba umusamariya akazi duhuriye he Yesu arambwira ati mugore nyizera kubera ko iyo abaruzi gusabye amazi yo kunywa wakamuha amazi yo kubona akaza guha amazi y'ubugingo bibiri avuga ngo umugore yahita yirukanka ajya mu mudugudu w'iwabo ajya kuvuga ibitangaza ahuye nabyo abwira abantu bo mu mudugudu arabwira ati muzi n'ibindi mbonye umuntu umbwira ibyo nakoze byose umuhanuza kubwira ibyo wakoze byose akakubwira n'ibiri imbere byose rero muri aka kanya tubwira abantu ngo twicaye hano nk'abakozi b'Imana nk'abahanuzi b'Imana mu kimbo cya Kristo Yesu umugore muri ako kanya yizezwa n'ijambo rya Yesu aragenda abwira abo mu mudugudu bose abizeza Yesu Kristo mu gihe yamuhakanaga amubwira ngo kora umuyuda haba umusamariya kazi duhuriye he asobanukirwa neza ibyo atari yaramenye abimenyera aho muri ako kanya bibiri avuga ngo nuko muri ako kanya abanyamudugudu baramubaza batari kose ubonye iki arabwira ati mbonye umuntu umbwira ibyo nakoze byose yandondoreye abagabo bose naryamanye nabo yambwiye akantu kandi ko mu mudugudu wacu yambwiye daimonizi wacu yambwiye karande zikomoka iwacu yambwiye amadeni yo mu rugo iwacu yambwiye uburyo tutabyara yambwiye uburyo divorce zikunda kurembya iwacu byose byose yabimbwiye nuko abanyamudugudu baramubwira bati uwo muntu ari yajya kumutwereka haleluya amen jya kumutwereka Mugora babwira ati rero ibyo muvuga byose jyewe ndabasize ngiye gukurikira Yesu biravuga ngo nuko umugore asiga ikibindi akurikira Yesu amazi ntabwo yatahanye yasize amazi yo kwiriba rya kubaho ngaho akurikira amazi y'ubugingo yari nde amazi y'ubugingo yari Kristo Yesu amazi yo mwiriba rifukwe ryo kwiriba rya Yakobo ikibindi cyasigaye kwiriba amazi asigaraho ngaho akurikira amazi yitwa Yesu Kristo amazi y'ubugingo Yesu yaravuze ngo nige amazi y'ubugingo arangira aravuga ngo nigewe muzabibu ukuri ndi umuzabibu nawe muri amashami kandi ndaje ngo ntangaze mu gihe cyo kwa Adamu hari igiti kira giti bavuze ngo cyo kuribgaho kira giti bariye Adamu na Eva babashe kuryaho cyari igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi icyo giti rero nyuma yaho cyasubiye mu ijuru icyo giti yari Yesu Kristo wari wiciye muri Eden muri ako kanya cyongera kugaruka cya giti mu isi Yesu aravuga ngo nige muzabibu ukuri namwe muri amashami igiti kitera imbuto nziza igiti kitera imbuto nziza cyose kirarandurwa data arakirandura Matayo 15 umurongo wa 13 Yesu aravuga ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa ariko icyatewe na data wo mu ijuru kizakomera ndagira ngo ntangaze no muri aka kanya igiti cy'ubugingo ntangaze Yesu Kristo niwe giti cy'ubugingo Yesu Kristo niwe muzabibu ukuri natwe turi amashami umugore asiga ikibindi akurikira Yesu nuko abanyamudugudu bose barizera bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza kuko bamaze kwemezwa n'umugore nibyo Yesu yamubwiye byose ndizera ko abantu bagiye guhembuka niko iyi ni impembero yo guhembura abandi reka twumve profete tugiye kumva profete hanyuma profete kuva igihe utangiye kurwanyiriza Salongo nabaye bapasite cyangwa se nabaye bashumba bamaze kukwiyunga muri intambara yo kurwanya Salongo harimo bita Bosco mani mu mugisha na potre yongwe nawe yakwiyunze na Claude nawe yaraje na Claude yaraje Claude Salongo uramuzi Salongo uramuzi Salongo sinshaka kumumenya nese imbaraga za Salongo zo urazemera ntago ndazibona umuntu yemera ibyo yabonye ubuse ni wakemera umuntu utamo wowe wakumbaza navuga ngo vitali ndamuzi nese nemera imbaraga ntazi mbese imbaraga zina uzi kubona ze azo nzi ntazi hari ntazo hatubaraga yifite no rero abona turi mu mujyu umwe turi mu mavuta amwe yo guhangana n'imbaraga n'ikere cyose cyatambira mu mpfumu muri iki gihugu turashaka Imana ifata ikirere ikadomina igategeka ariko se ubundi ujya kurwanya Salongo niki kintu washingiyeho ese hari ikintu kidasanzwe yakoze mu gihugu kuvuga ngo bitewe n'iki kintu yakoze ngiye guheraho mu rwanya kugira ngo izi imbaraga zitazatunesha namurwanyije kuko urabona ko amasengero yacu bigeze kuyasura iminsi ishize mbere kuko niba barava mu mufungi mba ntibasuye abapfumu urukumva mba ni babasuye nabo babwiye ati mufungi urukumva mpagurukana imbaraga idasanzwe numva ngo Salongo noneho abanyamakuru bose noneho batwima ibiganiro bazituma kwa Salongo
urumva nibaza ati kiri gikimbuka n'uwiki umwuka uvutse hano urusenyo gwa ntigujuri yangombwa afunga Salongo mu Bugesera ari gukora umufumu w'ikibungo ari gukora kwebwe turi kuvunda turavundagurika ngumva ikihe cy'Afrika ni iki n'imbagazi iki za bapfumu ndavateka ndyame hasi mana basi ndaho nagenda uyu munsi ariko mbanze ishwanya guzishikirere urabona ko ibyo wabyumvishije naho nahereye imana irambwira ngo tangira ukubutezo mbaraga ariko imana ivuka ishaka imana ndizera kuko abapasiteri bamaze kutwiyungaho kwatangiye ndi umuntu umwe ntukwa ndwanywa none imana iri kungura abantu barwana tubohora ikere cyacu duhabwa umugisha wabyumvishije ni nkundura turiho tubuhore ikirere imana ikore abahanura abahanure abaririmba baririmbe abasenga basenge tubuhore ikirere abantu bakira amavuta mashya none se iyo uri kurwanya Salongo ni ubuhe butware cyangwa se nirihe jambo ugenderamo urwanya Salongo jambo ngenderamo aravuga ngo kuko yankunza karamata imana nicyo zamukiriza urumva niyo mpamvu rero izadukiza icyago cy'abapfumu muri iki gihugu kuko adukunza karamata wabyumvishije ikire kibaye igihugu abapfumu babagwira kusha abakozi b'imana bazatangira kujya abantu baryana n'amenyo ahubwo impamvu ubona gereza uzuye abantu gereza parole de Dieu abari nshye iyo ubona gereza ati zagabunutse mw'abantu ubutumwa babwogeye hori ya masaka ya mama kori ya basando igihugu gikizwa umunsi ku wundi abarara baragabanuka igihugu cyakije abicanyi baragabanuka abarozi baragabanuka abajura baragabanuka y'igihugu abakozi b'imana bari kuzamuka mu rwego murahura ngo shalom shalom ntagomeka nyina namenyo woni runaka sha aragapfa woni hoya abavuga ngo turabana b'imana twaremwe n'imana tuzajya mu ijuru iyo abapfumu batsinzwe iyo binjiye rero baguha uduti shoye n'ukuroga bate joye n'ukuroga genda ushire mu sinzu hariya genda mushire mu nayo mu biryo genda mushire mu nayo mu gacupa urikumva azakubaha ibintu bitangira kudogera bashaka icyatuma birinda n'umuntu wese amwikeka mu mwanzi ariko abakozi b'Imana bafashe ikirere abantu barakundana semana amen haleluya amen mu modoka ntimwikekana la bosta la mando igihugu gifite umwuka w'Imana ntabwo tugira ucakubiri tugira utugurupe ntitwanga turafashanya ntitugira amahane igihugu gikijijwe abantu bafasha abandi igihugu gikijijwe nta mutu nta mututsi nta mutwa igihugu gikijijwe nta nzangano igihugu gikijijwe nta moko holi ya saya baba kori ya masando igihugu gikijijwe nta gwongye kugurira ibyo kurya hariya kwa runaka mwese muri bamwe dukeneye deliverance idomina imyuka mibi yo mu kirere igihugu gikijijwe abayobozi bategura igihugu neza tukishima u Rwanda rwacu rero twaruhaye imana twaruraza imana nta kwaruraza abapfumu n'umwami watuyobo yaruhaye imana rero reka dukorere mu mwuka w'iki w'imana semana amen none se mu by'ukuri turahangaha turi kumwe n'umukozi w'imana ni pasiteri ndetse na profete ni igihe kingana iki muhahereza Salongo akiri gukorera muri uru Rwanda yarangiye ntabwo akiri gukora oya arimo ashaka kuba nk'abagafaraha kuriya ntambaga gifite Salongo ntambaga gifite kare aho niho yagaragariye aho ngaho hejuru y'amazi baramuburatse hejuru y'amazi amazi ya hehe ifi zapfuye hago n'umuntu wamuga inyuma yagiye gusara Salongo acize nyina aganiriye nawe araciriritse kwanza no kumuvugaho cyane ntambaga afite njyewe
ntambaraga afite. Ahubwo ubu ngubu washabujyana ikintu ya tekinika ariko ntambaraga. None se nkawe wafashe iya mbere mu kurwanya imbaraga z'abapfumu. Hari undi mupfumu muri uru Rwanda wabonye ne wakwereza igitero? Eh? Warahari? Hanyuma natangiye gutera ahubwo bamfashe amasimbi cyane. Arahari. Ngufite abagore barindwi nawe. Umuruhengeri. Nawe ejo wundi nabonye umukristo hari umukristo waguye ajyayo. Urumva uhanze. Urumva arambwira ati pastor na gisige nkeya ati Imana imbona ngiye kwa Salongo umwe ufite abagore barindwi ati yanshiye mbari ibihumbi bibiri by'idolari ati sinzi ibintu yanyohereje ubu ndayamuha nambwira ati ye bingahe ati nayamuhaye sinzi ndamuzi namba ndamufashe nabo rero nawe kwaca amatanye ubu ndi mu rugamba pastor badufashe badufashe bave mu ntege nkeya bave mu ntege nkeya bambara imbaraga umva Vitari yo dusomye bibiliya itubwira neza ibyayishuwe 22 umurongo wa 15 haravuze ngo hanze hazarimbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora iyo dusomye Matayo iyo dusomye Mariko ibice byaho 5 duhere ku murongo wa mbere haravuga ngo yomutse hakurya mu gihugu cy'Abagadarena ngo nuko haza umusore hazu musore warutewe na daimoni uwo musore ari yuzuye aba daimoni bibiri yavuga ngo yabaga mwishya yabaga mu marimbi yararaga mumva nimugoro akirwa zenguruka mu marimbi aba daimoni bakamubwijeje guzaba kamuvugisha ibintu byinshi bibiri yavuga ngo nuko wa musore yitegereza Yesu ngo arambuka aragenda Yesu akibara kwambuka kunyaja yabagadarene umusore aramusanga aravuga ngo Yesu mbabarunkize mwana Yesu mwana w'Imana mbabarunkize Yesu ahita ategeka daimoni ategeka imizimu aravuga ngo uhera kakanya ndagutegetse daimoni muvemo toka daimoni zimuvamo ziva mu musore zimaze kuva mu musore bibiri yavuga ngo nuko daimoni zisaba Yesu ngo tubabarire utwohereze muri ziriya ngurube daimoni zimaruka ziragera mu ngurube Yesu aravuga ngo nimugere mu ngurube zigeze muri daimoni zigeze mu ngurube ingurube ziragenda zigwa mu nyanja zihera mu nyanja reka bambwira umuntu wese unyitegereza witegereza imemburo TV muri aka kanya utureba kuri iyi kamera hari daimoni hari ingurube zari zararitse mu buzima bwiwe hari ingurube zari zararitse mu rushako hari ingurube zaritse kuri konti y'amafaranga hari ingurube zaritse mu kibanza cyawe hari umuntu waguze ikibanza abura ubushobozi bwo kucyubaka hari umuntu umaze mu bukode imyaka 20 mu mujyi wa Kigali cyangwa no mu yindi mijyi kandi atabura amafaranga ayabona ariko afite ingurube zituma zitwa karande zituma atabasha gufata amafaranga hari undi mukobwa unyitegereza ararambagizwa hagashakwa abandi warize uranashoboye ufite n'akazi ariko ikibazo hari karande zaje zirizingazinga izo ni za daimoni zinjiye mu ngurube ntangaze ngo muri aka kanya rero ingurube zirapfa mu izina rya Yesu bibiliya ivuga ngo nuko Yesu amaze gusengera gufata uwo musore amaze kumukuramo daimoni wa musore arakira Yesu ategeka abigishwa aravuga ngo nimumugaburire mumukarabye mwogoshe umusatsi mumwoze mumusiga amavuta mumwambike hanyuma arye bibiri yavuga ngo nuko abayigishwa bamaze kumukorera ibyo byose umusore abwira Yesu ati mwigisha nshingiye ku byo wankoreye byose nanjye ndifuza kugendana nawe ahugiye hose Yesu aramubwira ati reka da oya niba gukorera ibyo mabwiye byose kugukorera hanyuma usubire mubi wanyu usubire iwanyu idekapori idekapori naho umuntu yavukiye usubire iwanyu ni hehe harya usize usubire rusizi abi rusizi babone ugenda utwaye imodoka idekapori ya rusizi babone utwaye imodoka dekapori ari kuzi waje Kigali ugendesha ibirenge n'itike yabuze dekapori uyu munsi wa none babone inzu uyu munsi wa none abari bakuzi babone inzu wubatse kurenza kadasiteri babone warubatse inzu baze barebe bavuge batari ko yoweri ni kuriya bimeze subira iwanyu dekapori dekapori y'ubusinzi dekapori y'ubusambanyi dekapori ibigeragezo dekapori ya karande dekapori yo kudashaka dekapori ya divorce hari dekapori nange yagezeho ariko uyu none hari ikintu imana igiye gukora mbaraga z'imana zibashe kubohora subira iwanyu dekapori bakurebe bakwitegereze bari bazi kuri umusazi bari bazi ko daimoni zakuzengurutse subira mu biwanyu dekapori bamenye neza babandi bakuririmbaga babandi bavuga ko ntacyo wakimara babandi bavuga kutazashaka babandi bavuga kutazubaka inzu idekapori Yesu arambwira ati subira iwanyu dekapori babanze bakwitegereze babanze babone ko Yesu yagukijije ugende ubabwire kugira neza kwa Yesu babanze babone yuko Yesu yagukijije kandi ugende uhamya kugira neza kwanjye umusore asubira wabi dekapori
agezo baramubaza batari ko kwa tukuzu uru musazi kwa tukuzu ufite daimoni daimoni zarakuzuye kwabaga mu marimbi twakubohaga bikanga twakuziritsirizira ko byaranze ariko none ni iki cyagukijije umusore avuga ati Yesu w'i Nazareti yabashije kungiza daimoni daimoni yazohereje mu ngurube ingurube zigwa mu nyanja ndatangariza umuntu umunyitegereza waba uri muri diaspora ku isi yose hari dekapari yawe ugiye gusubiramo bongere babone yuko nawe uzi kubyara babone yuko washatse hari abakwisa ingumba bavuga yuko utabyara bakwita ingumba n'umusoro n'umugabo amaze kukwinuba famiye yarakwinubye ariko iyo dekapori ugiye kwisubiramo ufite ubutsinzi mu izina rya Yesu ijambo riraha ntabwo dusome turumuka ubuhanuzi yona ce bibiri umuntu wa mbere leta sa kugira kwa kabiri aravuga ngo uwiteka tege ku rufi runini urumirabona urufi runini maze yona amara mu nda yifi iminsi 3 n'amajuru 3 maze yona sengera uwiteka imana ye mu nda y'urufi nagize ibyago ntakiri uwiteka aransubiza ndahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye haleluya uyu mugabo yona yagize ikibazo asuzugura uwiteka imana amaze gusuzugura kuko Imana ifite aho ifungira ahantu henshi Imana ikurinde gufungirwa mu nda yife aramubwiye ati njye ntagufungira muri gereza z'abantu ntabwo mfungira muri gereza z'abantu wanyumva neza ntabwo mfungira aho abantu bafungira aravuga ngo yon kuko menyereye utamenyerwa guhera isanga ufungiye mu nda y'iki yife yona nabati afande ndemera njemo ariko nzi kuri umunyemba basi haleluya nzi kushobora byose nzi kuri umutunzi w'impuhwe nzi kuvana abantu hasi nzi kushira abantu hejuru yinjira muri gereza yife aravuga ngo man wakongera kumpa amahirwe igeza afungiye yifi ukangirira icyizere Imana iramubwiye ati kuko wasengeye mu nda yifi ifigira isesemi icyakomeza uyu mwaka haleluya ifigira isesemi ati nariye abantu benshi nariye udusimba twinshi ariko uyu muntu namize we ndasanzwe namize umunyamavuta icyakomeze kikuruke wamizwe n'ubukene bukuruke wamizwe n'inzara ikuruke ubupfakazi bukuruke hori ya masaka ya baba kuriya ibyamiza abanyarwanda ibyamiza abanyafurika ibyamiza abanyaburayi ndategetse mu bushobozi mutware gani imana kibaru ce waramizwe n'ubusinzi birumvikana byashoboka waramizwe n'ubura byashoboka uri umuntu ariko ndavugana naho akanya icyakomize ndagusohoraho ndagusohora mu ndayikuzimu ese aravuga ati iri sengesho sengeye muhanu ifirahungabana ifigira ubwoba ati n'impamvu kinariye n'impamvu kinariye umuntu ifigira isesemi irihuta vuba irangije iramuruka hori ya masaya baba koriya wamiriwe iburayi umuzimu murahaguruka muteganya indege ugeze iburayi umugabo waraguta ifira kumira y'ibibazo ariko mva buri muntu wese unyumva amavuta ya 2021 nuko hari ibyacu byamizwe imodoka zaramizwe ndavuga nawe unyumva kikururururu Amen. Za tujye gusoza mukanya ariko muraza kubuhura abantu bose muri Rwanda ndetse n'abari hazi y'u Rwanda babasha kumvura imirwa y'ikinyarwanda baboshywe n'imbaraga z'abapfumu. Cyane cyane abantu bari mu Rwanda. Abarozi rigeza kara hakajya. Ariko ndagira ngo mubuhore abantu. Ariko tutarajya ku cyo kintu cyo kubora abantu. Claude hari umuhungu nabonye ariko ni umugabo. Yaje avuga ko utari umugabo. Udakwiye kuvugira mu bantu babagabo. Yitwa Cedric. Uriya sinavuga ngo araciriritse n'urwego rwo gucirira kuriya ntabwo arugezeho ahubwo amavuta y'Imana reka musabira amavuta y'Imana amusange niba yarigiye ku birenge by'intumwa cyangwa yarigiye ku birenge by'umushumba niba afite umushumba uwo mushumba cyangwa se akaba yibuka ko hari ahari neza y'Imana yawe yarigeze kumukorera ibitangaza asubire yagenda agisha inama kuko ngenda numva ngo yigise na pasteur ngo ni pasteur kandi ariteretse gukora ubukwe yasezeranyijwe n'umubishop witwa Karemere Manuel w'Ikanombe twaranavuganye twaravuganye kugira ngo numve nari nzi yuko ari umushumba wiwe ambwira ko atari umushumba wiwe ambwira ko rwose atigeze ananahasengera ahubwo yamufashije gusa yamusezeranyije gusa byo kumufasha ariko nasi umukristo waho rero ntagira umushumbye na sinzi niba ari n'umukristo rero waraciriritse kandi
ibivugira inyuma y'urugo byose ntabwo ari kubyinjira mu nzu. Ari jamu yageze kutubwa ngo hanze hazabimbwa n'abarozi. Bushatse kuvuga ko se nawe ari muri ibyo biri hanze y'urugo. Bibiliya yavuze ngo hanze hazabimbwa n'abarozi. N'umuntu ukunda kubesha kandi akabikora. Wera rubwa arabesha kandi akanabikora. Ariko yaje avuga ko ari umugabo kandi kugeza amagenga yo wakoze divorce ubu butari umugabo urumuhu. Uzamubaze uti wowe utarashaka umugore witwaga iki? Isako meze buri ara. atarashaka umugore yitwaga iki? Ariko se profete atakicara mu bagabo niba yumva ntakicara mu bagabo kuko ntafite umugore ndere yuko ashaka umugore yitwaga iki? Nagusubiza icyo yitwaga rero nta kibazo uzamubwira azaze tuzicarana. Nzamubwira azaze mwicarane. Ariko profete ubu ngubu ko wicaranye na pasteur ntabwo umufata nk'umugabo? Yewe se. Abantu bose muri Kristo bazabagabo bo guhamya Kristo. None se ni gute umuntu yumva gusubiza n'ikindi we ni umubone uzamubwire ko nge nabyaye ariko we katarabyara cyakoze Imana ishimwe umugore yamuzaniye umwana nabyo ni byiza kandi Imana izabaye kubyara no guheka Imana izamuha umwana ariko Imana ishimwe umugore yamuzaniye umwana ni byiza. Pasteur Claude abantu benshi bibaje ko ari amagambo yavuze avuga ngo ntabwo kwiye kuvugira mu bantu b'abagabo. Nakubwiye nige mugabo wabyaye we ntarabyara cyakoze Imana ishimwe bw'umugore yamuzaniye umwana. Imana ishimwe. Hanyuma rero tugiye kwinjira mu mavuta mugiye kubohora abantu muri gihugu cy'u Rwanda baboshywe n'imbaraga z'abapfumu ndetse n'abarozi. Abantu bava hanze bakajya mu bapfumu, bava hanze bakajya kwa ba Salongo nagira ngo uyu mwuka w'abapfumu mukubite hasi mu buhore bano bantu baboshywe n'izi mbaraga. Reka turebe ukuntu tubasengera kuko ikuzimu nta mahoro haba. Biraba ngo shitani yaje kwica no kwiba no kurimba. Nuzatunga umwana wavanye mu bapfumu uzahorana ikidodo. Ni nk'umuntu ubaka inzu mu mafaranga y'ubujura. Iyo aryamye iramubwira ngo iyo nzu nubwo si uyiryamyemo. Si yawe. Si yawe. Ntabwo ari yawe. Hari amafaranga wariye y'imfubyi, hari amafaranga abandi bagutomeye. Hari wese kuri wakoze umutima ukubitagura. Ariko iyo uri mu kazu kawe rero kaba araka ibyondo. Wavunikiye mu byuya byawe wabati haleluya hoziyana. Rero nagira ngo mfashe abantu bose rero nta mbaraga umupfumu afite no nta n'imbaraga z'umusambanyi zihari ntazo. Erega buriya ntabwo tuvuga abapfumu gusa n'abasambanyi n'abajura n'ababeshyi n'abayicanyi n'abanyamoko abo bose ni uruhare rumwe n'umupfumu bose ni kimwe. Ntabwo nituvuga oya bose turavuga ubutumwa kimwe. Hari ukumwa byaha no kwamaza shitani. Hari ukwamaza shitani no kumwa byaha. Reka rero buriya umva mbabwire buri muntu wese ubuge sinshobora kuza ngo ntumwanya mvuga kuri Salongo cyangwa undi muntu wari we wese. Ahubwo ngomba kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ntavuga ngo abanyabyaha mu banyabyaha n'umupfumu arazamo umusambanyi nawe arazamo umujura nawe arazamo. Hari ufite umva Claude hari imbaraga z'abapfumu zaboshya abantu. Hari imbaraga ubwo ntatuyobye urumva usimbesha umva nyine. Reka bakubwire hari kumvuga ubutumwa ari Yesu na Salongo. Ari Yesu na Salongo ninde wumva wahumwanya wo kuvuga cyane inde Yesu na Salongo wavuga nde cyane Yesu kwa muvuze na no tuvuga tumwoherezaho yego tujye kumwoherezaho singe aho rosa surakoze tumwohereze no mu ndaya tumwohereze mu bajura. Ariko ahantu hose tumwohereze igihano bashaka guhereza umuntu wabibye urikumva yego urwango nuwa rwakiriye kirangano. Ese mu Rwanda hari umupfumu umwe ari Salongo wenyine? Navuze ko nge bose ndabavuze umuntu. Sasa rero aho ngo kwagiye. Ariko kibo ya Claude na hano. Aho twaje. Ese bose bune makuru wanze. Ariko ubavita. Pastor Joel yagiye kwa Salongo basangira icyaha. Yewe. Nagiye yo nyine ko yaje kumvisha. Yo kumvisha. Yo rumva. Uyu munsi wa none ahubwo reka tuzakora ikindi kiganiro kindi. Umva tuzakora ikindi kiganiro. Aduha amakuru yakuyeyo. Hanyuma tumenye imyuka tuzakubita ubwo zari. Baza umva nyine tuganire hano. Salongo njyewe nabonye ari umuntu uciriritse. Araciriritse. N'ikindi. Bose kwanza. Bose kwanza ntunyirukankane wangu. Wabitangiye. Ahubwo reka tuzakora ikindi kiganiro. Nge naramunetse turavugana ntangaje ko Salongo nta kintu amaze. Ntambaraga. Ntanisa zanagira. Fire! Fire! Yes!
Baba katika jina la Yesu Kristo. Turagushimye kuri mwiza kandi wewe. Hori yabasandara mama. Nasenze mu izina rya Yesu. Ndasenye abashitani bose mu izina rya Yesu Rwanda. Muri mupfumu wa Israel muri isi abakomisiyoneri ba shitani. Mu izina yose ya Yesu Kristo. Twagatsimbaragaza abapfumu. Hori yabashia. Twagatsimbaragaza ukaba Yesu. Abiruka no kuri bitangaza rya Yesu. Abo bose kanabashura. Ndahagarika imyuka yose. Imyuka y'ubusama. Kayubujura. Imyuka y'urondozi. Imyuka y'amasendere bo. Muri kimwe Nakunze Pastor Claude. Cyangwa nakunze Prophet Joel. Telefone ni 250, iprice 250, 7, 8 n'ibiri, 51, 15, 97. Imana ifite Pastor Claude, Imana ifite PS. Abantu basiga ikibindi bakurikire Yesu. Imana nihereza abantu PS. Oya abantu bose bakire PS mu izina rya Yesu. Yanye ni prisi 250 788. Haleluya. 39 amavuta 30. Yes. 82. Tugusengera bagufasha igihe udashoboye kusobanuka bagusobanuza byose tubifitemo ububasha. Amen. Amen. Murakoze. Hanyuma rero mutarahaguruka hano kuri iyi ntebe. Agira ngo papa bitangaza arimo igitangaza kitwa PS kuri Claude. Claude akeneye umugore. Byihuse kandi ntabwo gutinda vuba. Kandi ifite imbaraga rero. Ni izina rya Yesu Kristo. Senze ubukwe. Ibitinze birapfa. Amavuta birapfa. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo. Mbone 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 mfite aho isohoka. Akakanya. Mu izina rya Yesu. Kwambara amakoti. Turi iminimo zo gushima. Akira mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nkemereye itu. Rimbe hano kuri kamera.